Byiza papa. Amakuru. Meza. Ariko se meme. Karame papa. Nakugeza ubu nta makuru y'ukuri ushobora kumva ko ibi bintu koko. Papa, nta kuri nakwimba pe. Gusa nuko kuri ntakubwiye. Usibye ko ukuri nawe ntago ujya wumva ukuri. Ubundi se ko nakubwiye ko mukadata dufata nabi, ujye ubyumva basi. Ariko mukaso bafata nabi gute? Abo yabaye mwebwe mwamunaniye. Ibyo mba nkubwira nyine. Nese ubundi ukundi kuri ukeneye nukuye. Mimi uratwite cyangwa ndagutwite? Hana yanjye. Ariko se papa nzabikubwire kugeza ryari. Igihe mwahereye munyuhira imiti. Iyo abarinda ntago iba yaravuyemo. Ubugome bwonyine mu nkora ntago babuhagije. None se meme, ubu ni icyo urwaye nyereze. Ariko se papa, kubera icyo utanyumva. Ntago uzi ijambo wambwiye. Ntago uzi amagambo meza wigeze kumbwira. Nyine ibintu uhora utaka mu nda urwaye mu nda ni ibiki? Ese n'iryari nzakubwira ko ari inzoka ukabyumva. Ntago amibe ifata umuntu usakamara igihe ayirwaye imuzengereza. Mwana yanjye uriya mugore yaraguhinduye. Ariko mwana wanjye na nyogokuru wawe buriya yajyaga arwara inzoka. Twarabuze uko biye. Wasanga wa mugani ari izoka za nyogokuru wawe wazagukurikiranye. Cyane rwose. Ntabwo uzi ibintu wasezeranyije mama. Ariko meme, kagahungu kako kwa Serevante. Kagahungu kanuza ubundi muracyavugana? Uravuga Shema? Shema yo kashemwa n'urwashemye nyogokuru. Gukomana Shema twaratandukanye kuva kera twaratandukanye Shema. None se nje sinzi n'ahana abasinzi n'amakuru rwose ko twaratandukanye. Ariko burya sinanabyaye burya nananoroye ahubwo burya ndimwarezwe burya mwarorowe isharo ryo mungwe ndabwo ariyo turi gupfa baretse ngwereke kuba password angafa kura vuba ubikini igiki ubikini igiki nayakera mwari muri kugira ute mwari muvuye ahanga mwari muvuye he mwari muvuye he mbi nayakera Mimi, buretse ndaje ndikurikirane kandi uraje ubibone washinze umukobwa we gusa sinabyaye burya narabwaguye newe papa nari ndi kuyasiba wirakara papa please tugende kandi ntabwo nshaka yuko so akomeza kumva ari bwumva iyo nduru yagusohoka. Suragira ngo ngehe Shema n'ukuri ntawe nzi kuko ndamutse muzi nakubwira rwose ko ikigaragara cyo ushobora kuba umukeneye.